Nirimbanye za demokrasi muri Repubulika y'u Rwanda mwibumbiye muri MDR muri iki gihe namwe rubyiruko rushyanukiye kumenya kwakira no kwimenyereza amatwara ya demokrasi muri MDR inshuti za demokrasi na MDR muteraniye ahangaha indirimbo twongeye gushobora kumva kandi twumvise iti kamarampaka gahora usingizwa maze abana b'u Rwanda ariko cyane cyane abazi akamaro cy'iyo kamarampaka mu mateka y'u Rwanda bati kamarampaka uzahora wibukwa nicyo cyadukoranyirije hamwe kuri iyi stade twaje kwibukira hamwe no kwiyibutsa intambwe idasumbwa u Rwanda rwateye kuwa 25 nzeri 1961 uyu munsi mukuru wa Repubulika wizihijwe by'umwihariko n'ishyaka riharanira demokarasi muri Repubulika ukaba wibutsa umunyarwanda wese umuto umukuru ukize n'ukennye ko ubu ngubu turi abana ba demokarasi yahamijwe mu gihugu na kamarampaka kugeza muri kamena 1973 ni ukuvuga demokarasi itaramirwa uyu munsi mukuru wari waritiriwe inteko ishinga amategeko maze ukarushaho kwibutsa abanyarwanda ko kuvaho rubanda nyamwinshi basezereye ubwami mu Rwanda icya mbere igihugu cyiyemeje ko amategeko agenga abanyarwanda azaturuka kuri rubanda aho kuva gusa mu mutwe n'umutima w'umuntu umwe icya kabiri igihugu cyiyemeje ko kizajya cyitorera abagishakira amategeko icya gatatu igihugu cyemereye umuturage wese kwishyura ukizana avuga igitekerezo cye ku butegetsi bw'igihugu adatinya ko bavuga ngo aragandisha kuri uyu munsi mukuru wujuje ubwuzu impirimbanyi za demokarasi u Rwanda rukesha hamwe n'abiyemeje kugera ikirenge mu cyabo ngo bagarure mu Rwanda demokarasi yari imaze imyaka irenga 18 yarahinduriwe izina nka Repubulika yatuzaniye MDR irakangurira abanyarwanda kwibuka ko bafite rwose uburenganzira bwo gutangaza ibitekerezo byabo demokarasi yabahaye ukwishyura ikizana mukurikiza amategeko ni nayo yabahaye no kujya mutangaza ku mugaragaro igitekerezo cyanyu uwabibarebera nabi nk'uko bigenda mu butegetsi bw'igitugu abayerekanye ko atumvise demokarasi uwabibagiriraho inzika nk'uko bigaragara igihe ufite ubutegetsi yihutiye guhonyora ndetse no kuniga umuvuza ukuri atamutegetse abayerekanye ko atarumva demokarasi uwabigenderaho avuga ngo ni ukugandisha
ngo ni ugutera umwuka mubi mu baturage ngo ni ugusebya umutegetsi ngo ni ugusuzugura umutegetsi kuko mutangaje igitekerezo cyanyu abasa n'abandi ba kera demokarasi yipakuruye Burundi ikoresheje kamarampaka iyo kamarampaka si kindi n'ukuri kwashyizwe ahagaragara rubanda nyamwinshi yanze kuniganwa ijambo yari ifite uko kutaniganwa igitekerezo n'ijambo nibigiranwa gukunda ukuri no gushaka kugira igihugu neza bizagirira akamaro amajyambere ya Repubulika demokarasi duharanira kugarura izaba umuco udacuriweho mu Rwanda umunsi mwiza banyarwanda umunsi mwiza banyarwandakazi umunsi mwiza barwanashyaka ba MDR abakuru n'abato umunsi mwiza mirimbanye za demokarasi muri prefetura y'umujyi wa Kigali no muri prefetura ya Kigali mwe mwaduteguriye ibi birori bya none mugira ngo tufatanye kwibukira hamwe ibyishimo bisobetse impundu zasakaye u Rwanda zibanje iwanyu igihugu cyacu gitangiye kubara umwaka wacyo wa mbere w'umukiro imyaka ibaye 30 abanyarwanda n'abanyarwandakazi baciye iteka ritsimbaraweho n'abakomokaho kubwami buciwe Burundi mu Rwanda kandi ko ubutegetsi ari ubwa rubanda imyaka ibaye 30 ariko tubisubiremo habaye ahabagabo n'abagore ku munsi w'amatora ya kamarampaka impaka ku butegetsi bw'u Rwanda zarakemuwe uwari imana akabanyira ibintu n'abantu aca bugufi n'agatsiko ke ntikabyumva bose basa n'abibwa umugono impundu zivugirizwa Repubulika yakuye ubuhake abategarugori banga kuba abagore b'umwami barutegera Repubulika yizihiye abanyarwanda kamarampaka yashojeje urugendo rwababariyemo benshi rwahitanye benshi rwasize imvune nyinshi muri benshi ndetse bamwe batwubahirije baza kwifatanya natwe muri ibi birori ubutegetsi bw'iki gihe bwari bwaratuvukije abari hano bose mu bafashe ya mbere bamurikira abaturage ngo bavane mu mwijima babageze ahabona mu bwisanzure bukwikiremwa muntu turabashimiye ndetse nibihangane bahaguruke tubamashyi batadusabye ahubwo tubahereye kubagaragariza icyubahiro tubafitiye no kubereka ko igikorwa bakoreye u Rwanda kitazigera kibagirana ndasaba mubimena bari bahari muri iki gihe cy'imyaka 30 mu mwaka wa mbere wa 30 tubara none ko bahaguruka tukababona tukazajya tubibuka
Nibyiza, nibyiza. Barahari. Barahari. Ntibigeze batumurongo kandi ntibazigera bawuta. Turashimira by'umwihariko nyakubahwa Perezida Gregory Kayibanda wadutekerereje ishyaka akarihurizamo abanyarwanda biganjemo Rwanda rugufi akariha inkingi mu majyaruguru mu majyepfo iburasirazuba n'iburengerazuba maze ryaba ubukombe imbarutso yaryo ikajija ibihangange muri uyu mwanya nitwihuke izo ntwari zibarutse ishyaka ryacu zikabyitangira zizirikana igihugu kuri uyu munsi kandi uyu munsi twibukaho kamarampaka nimwihangane maze mbibutse abadepite 35 kuri 44 ba MDR itora rya kamarampaka byahaye intebe mu nteko ishinga amategeko I Kigali hari Anastase Makuza Karoli Byungura Yohane Hakizimana Christopher Sebihiri I Butare hari Yohane Batista Rwasibo Amande Rugira Andrea Nkeramugaba Deo Gratias Kozivuze na Laurenti Sezirahiga Ibyumba hari Gaspar Kimana François Nsengiyumva na Rusiane Nibaseke Igitarama hari Gregory Kayibanda Kariope Murindahabi Godifridi Sentama na Benedito Murihano Ku Gisenyi hari Karisti Habamenshi Werare Sibanzi Radislas Mberabahizi na Karoli Kamuzinzi Kibungo hari Zidori Sebazungu Benanti Munyakazi na Krizani Habimana Ku Kibuye hari Kaitani Ndekezi na Emmanueli Iyamuremye I Nyanza hari Yohani Batista Utuma Bahutu na Daniel Shamukiga Mu Ruhengeri hari Baritazari Bica mu mpaka Otto Rusingizandekwe Matthias Mpiranya Festus Seba Polisi na Dominico Nyirampirima Icyangugu hari Vincent Karima Yosefu Yakagaba na Mikayire Busunyi Ngabo abadepite ba mbere kamarampaka yahaye u Rwanda n'intwari za MDR uwo mubare w'abagiye mu nteko ishinga amategeko ntugomba kutwibagiza ko MDR yari ifite abandi barwanashyaka b'ingirakamaro bari bayishyigikiye bakaba badashobora kwibagirana mu mateka ya parti n'ay'igihugu cyane cyane igihe azaba yandikwa batemye ishyamba bararima batanga imbuto batugaragariza umusaruro ngaho rero ab'iki gihe nitugaragaze ko batagosoreye mu rucaca uru Rwanda
bagejeje kuri demokarasi MDR iruheshe ishema risendereza aho bagarukiye kwa 2025 nzeri igihumbi 1961 u Rwanda rwahisemo Repubulika kuri iyo tariki u Rwanda rwerekanye ko rutagishaka ubutegetsi bwa cyami 80% barabusezereye kuri uwo munsi nyine abanyarwanda 80% bagaragaje ko badashaka umwami Kigeli wa gatanu bityo igihugu cyagaragaje ubutegetsi cyifuza nubwo kitifuza cyagaragaje kandi umutwe wa politiki gishaka ko utegeka ariwo MDR Parme Hutu nabwiye ko inzira yabaye ndende igitarama kwa 2028 mutarama 61 abatetsi ba leta kavukire y'u Rwanda baburugumestri n'abajyanama baza komini zose bari bakoraniye mu nama kubera ko loni yakomezaga kwigiza yitora bahitamo gutora ubutegetsi babonaga ko bukwiranye n'u Rwanda ariyo bise kudeta y'igitarama mu izina ry'abaturage bari bahagarariye bakuraho ubutegetsi bwa cyami na karinga bahitamo Repubulika na perezida wayo batora icyo gihe Dominique Mbonyumutwa kubera u Rwanda perezida batora inteko ishinga amategeko igirwa hanini n'umutwe wa MDR Parme Hutu bashyiraho urukiko rw'ikirenga batora bashyiraho na guverinoma Gregory Kayibanda ayibera minisitiri w'intebe ibyo byose abahagarariye rubanda bari bamaze gukora bigirwaho impaka mu bihugu byo hanze biturutse ahanini ku batashakaga ubutegetsi bwa Repubulika mu Rwanda ariko mu Rwanda ubwaho ubutegetsi bwatorewe igitarama kwa 2028 mutarama 61 buzana ituze ritariho mbere y'ukwezi kwa 10 muri 60 ahoroni ivugiye kuyo itorwa rigomba gusubirwamo na referendum igakorwa ku bwami na Kigeli abafunze bose bagafungurwa ibyo bizana no gushyamirana mu baturage bikurura intambara mbi cyane itora rirakoreshwa oni yari yohereje abayihagararira ngo bagenzure niba rikorwa neza kamarampaka irarukemura icyivuzo cya benshi kiragaragara abanyarwanda miliyoni n'ibihumbi 2,277 batora ko badashaka ubwami mu Rwanda abanyarwanda miliyoni n'ibihumbi 39,783 bemeza ko badashaka umwami Kigeli wa gatanu mu nteko ishinga amategeko MDR Parme Hutu ibona intebe 35 runari ibona intebe 7 aprosoma ibona intebe 2 MDR ibonye ibibaye indirimbo irayihanika iti turatsinze kamarampaka indirimbo irayihanika iti turatsinze kamarampaka itora parti zose zifuje yahariwe Parme Hutu abatsikimbaga ibaca intege ibabaza ahoro n'iyindi izaba koko kandi isi yose yari yabyumvise yabyiboneye
impaka zari zirangiye. Abanyarwanda bavuze nta gahato, nta bwoba, nta buhubutsi. Kamarampaka twibutse uyu munsi yabamaze igishyika. Kamarampaka yahaye Abanyarwanda Repubulika, Rwanda yabaye iy'Abanyarwanda bose, ntikiri iy'umuntu umwe cyangwa iyi nzimu. Nitwibuke ko kuri rubanda nyamwinshi kamarampaka cyari ikimenyetso k'ubusumbane bw'amoko bushize, k'ubutoni mu bintu rusange buciwe, ko kwironda no kwikanyiza bisezerewe, ko umuco w'impitagihe utagifite umwanya mu Rwanda. Ariko kandi uwo munsi wabaye uwo kwibuka abatabazi, ab'intamenyekana n'abari bazwi baguye ku rugamba barwanya akarengane, amaraso yabo akaba yarabaye nk'imizi ya demokarasi mu Rwanda. Nabo gushimirwa. Byavuzwe n'ahandi, MDR yabwiye n'abayoboke bayo birakwiye ko mu mateka y'u Rwanda hatazagira uwibagirana mu kamaro yagize, ubutwari abo bose bagize buzatubere nk'impamba tuzahora twizeye ko izadufasha gukomeza urugendo rushakira u Rwanda amahoro ashingiye kuri demokarasi.